Wari uzi yuko iyo ubyutse mu gitondo cya kare, ukihumura, ugakora uturimo twawe, warangiza ugafata urugendo, wakoresha moto, wakoresha imodoka cyangwa se wagenda n'ibirenge, wari uzi yuko iyo ugiye ku irwariro cyangwa se kwa muganga, iyo usitseyo sitaye irwaye iryo ari ryo, ryaba iry'iwanyu, ryaba irya so, ryaba irya so wanyu, ryaba irya leta, ryaba iryigenga, urazi yuko iyo ushyitseyo ukinjiramo imbere, wahasanga abarwayi benshi, wahasanga bake, wari uzi yuko iyo winjiyemo imbere usangamo abaganga? God have mercy upon us. Mwigisha, kuzi ubwenge two tuntu dukura. Wari uzi yuko iyo ubyutse mu gitondo cya kare, ukihumura, ugakora uturimo twawe, warangiza ugafata urugendo, wakoresha moto, wakoresha imodoka cyangwa se wagenda n'ibirenge, wari uzi yuko iyo ugiye ku irwariro cyangwa se kwa muganga, iyo usitseyo sitaye irwaye iryo ari ryo, ryaba iry'iwanyu, ryaba irya so, ryaba irya so wanyu, ryaba irya leta, ryaba iryigenga, urazi yuko iyo ushyitseyo ukinjiramo imbere, wahasanga abarwayi benshi, wahasanga bake, wari uzi yuko iyo winjiyemo imbere usangamo abaganga? God have mercy upon us. Mwigisha, kuzi ubwenge two tuntu dukura. Wari uzi yuko iyo ubyutse mu gitondo cya kare, ukihumura, ugakora uturimo twawe, warangiza ugafata urugendo, wakoresha moto, wakoresha imodoka cyangwa se wagenda n'ibirenge, wari uzi yuko iyo ugiye ku irwariro cyangwa se kwa muganga, iyo usitseyo sitaye irwaye iryo ari ryo, ryaba iry'iwanyu, ryaba irya so, ryaba irya so wanyu, ryaba irya leta, ryaba iryigenga, urazi yuko iyo ushyitseyo ukinjiramo imbere, wahasanga abarwayi benshi, wahasanga bake, wari uzi yuko iyo winjiyemo imbere usangamo abaganga? God have mercy upon us. Mwigisha, kuzi ubwenge two tuntu dukura.